Idini nyakuri risura imfubyi n'abapfakazi. Ibyo ngibyo byanditse muri Yakobo igice cya mbere ku murongo wa 27. Aho usengera barabikora, basura imfubyi n'abapfakazi, cyangwa ntabwo muba muzi hano bari. Ariko reka dusubire kuri iri jambo. Iyo usomye kuri 26 baravuga ngo umuntu niyibwira ko ari umunyedini ntagenge ururimi rwe, ahubwo akishuka mu mutima, idini ry'uwo muntu aba ari ubusa. Akenshi turiyamamaza cyane tukavuga twarakijijwe. Ubu ni umuntu ari n'umuntu uhura nawe akavuga ngo warakijijwe cyangwa na gukizwa, ahubwo bakunda kubyitirana no kuba twabaye saved cyangwa twararokotse, kuko buri munsi turarokoka, buri munsi, buri munsi, kubera imbabazi n'ubuntu bw'Imana. Reka dusubire kuri ibyo ngibyo. Idini nyakuri risura imfubyi n'abapfakazi. Inoweli igiye kwegera ahangaha. Ubu ngubu batayeri bari busy, imyenda irategurwa, buri umuntu arimo gutekereza izina ry'inkoko, ariko umuturanyi hariya arashonje, ameze nabi. Uzi hari ibintu nkunda kuvuga ngo abakristu, ibi bintu bijya binsetsa cyane, kuko ni ibintu sinzi ukuntu nabyita. Uri uraza wambaye neza mu rusengero wasabye, ariko uruhande rwawe hari umuntu udashobora kubona iyi Bibiliya igura 10,000 cyangwa igura 5,000 by'amanyarwanda. Ahubwo nimba wumva iyi video ukaba uzi ko udafite ubushobozi bwo kugura Bibiliya, unyandikire, njyewe ndayikugurira, kuko tugomba gusoma Bibiliya kurusha kumva wa wundi umupasiteri n'umuapositeri. Reka mbabwire kwanza, njyewe ntabwo ndi umuvugabutumwa, sindi umuapotre, sindi umupasitori cyangwa bishop, ari amatitire bihaye yose kugira ngo tubatinye, tubwubahe. Niyo mpamvu bihaye amatitire. Uza apostle uwo ari we nzabivuga muri video ubutaha, nshaka kuzavuga kuri apotre icyo ari cyo. Hanyuma rero mvuge no ku rusengero muzi neza yuko rwasenyutse mu Rwanda, kuko bagiye no kuregana, mbabwire icyo ijambo y'Imana ribivugaho. Nshuti muvandimwe, gukorera Imana birasobanutse mu idini ryawe. Sura imfubyi n'abapfakazi, turabacaho buri munsi, tuzi aho batuye, dukorera Imana. Gakeya wabaha, Imana iraguha umugisha. Naho muri video y'ubutaha nshaka kubatindira, nshaka kuzajya nkora video itarengeje iminota 4 cyangwa 5. Mugire nawe nziza, naho muri video y'ubutaha. Cyo nimuze abavandimwe, hano kuri dusangire, dusangire urukundo, dusangire ubumenyi, dusangire urukundo, dusangire ubumenyi. Muri abavandimwe badusangire nidanangaha, murakoze.